Ubuzima bwanjye n'abanjye buroroshye kuko mbana na Cogebanque iminsi yose mu minsi mike ndaba nakibarizwa mu bahoro bimuka kuko nitegura kugira inzu yanjye mbifashijwemo na konte iyubakire narizigamiye kugira ngo nchukubiri no kwimuka Cogebanque business zanjye ziragenda neza kuko nta kibazo cy'igishoro nyigira ibimbikesha konte shobora ifasha kwizigamira kugira ngo neze imbere ubucuruzi bwanjye ni nako migenza nzigamira ibindi nkeneye mu buzima kuko mbifashwemo na konte teganya Cogebanque Abanje baciye ukubiri n'ubujiji ku bwa konte nteganyiriza minuze ubu bose bashobora kwiga bakaminuza bakongera bakaminuza nahisemo neza mpitamo Cogebanque ubu mudendezo ni wose yatuzaniye Mastercard ikarita imwe rukumbi imuze na konti zanjye aho ndi hose ku isi haba mu guhaha mu maduka na restaurant zinyuranye guhaha kuri internet ndetse no kubikuza amafaranga ibijyanye no kwishyura imishahara ndetse n'ibindi binyuranye byose mbikoreraho ndi kuri mudasobwa yanjye nifashishije online banking ndetse na e-tax mu gihe nishyura imisoro Cogebanque nigiye ntari mu biro ngenda na konti yanjye kuri telefone nkoresheje mobile banking iyi ni nayo nkoresha mu kohereza amafaranga gusaba udutabo twa cheque kugura amayinite kugura ifatabuguzi rya television amashanyarazi n'ibindi byinshi cyane Cogebanque aho ndi hose shobora kubikuza amafaranga nshaka amasaha 24 iminsi 7 kuri 7 kuko nkoresha ATM za Cogebanque ziri hirya no hino mu gihugu guhaha mu supermarket anyuranye nishyura nkoresheje POS ubuzima bukoroha Cogebanque rega nawe barakwegereye ushobora no kubitsa wifashishije aba agents ba Cogebanque baboneka hose mu gihugu ikaze muri Cogebanque biroroshye birashoboka